mfite akazi ahantu. Twahakoraga turi babiri, hari umuhungu witwaga Tadeyo. Mbwiza ukuri, uriya mwana Amara ni uwande? Hano Amara se, hano Amara ko nzi ko hega ngewe buriya icyo bintu mba nsa n'uwanabyibagiwe. Wari ugiye he? Utangiye kungendaho uri mu nzu yanjye, mu nzu yanjye nakuzanyemo. Warakuze, warakuze. Chou, umeze ute? Sishyire ko wishimira, byagenze gute? Umva. Yahageze. Inde se kandi? Imutima. Hey. Ufite umwanya se cyangwa urongeye uragiye? Umwanya urahari. Igihe ushaka kumbwira. Nyine urabona cya gihe nyine nakubwiye ngo ngume umwanya mu rwego rero rwo kwanga kukubabaza, ndagira ngo nyine mbikubwire. Ha, sumva se ahubwo. Nyine soza kurya vuba. Nari mbitegereje ubu, nta kibazo, n'ubundi ndashoje kandi batetse neza. Ubwo nshaka ayo makuru nari nkeneye kuko nari maze iminsi nitegereje. Nta kibazo wambwira. Nyine. Ubwo ndakumva. Nyine umukobwa nakoraga ahantu, nari mfite akazi ahantu. Twahakoraga turi babiri, hari umuhungu witwaga Tadeyo. Noneho twaracuditse nyine turakundana, urumva yari umusore nanjye ndi ako yari akuzemo nanjye ndi umukobwa. Komeza umbwire, nta kibazo, komeza. Tadeyo aza kuntera inda nyine. Aza kugutera inda. Iyo nda, urumva ahantu nakoraga ntabwo bemeraga yuko nyine umuntu atwitira muri ako kazi. Urumva mu kazi nababeshye ko mama arwaye. Bampa uruhushya byihutirwa, urumva byari ikibazo kiri urgence, bampa uruhushya njya kuri uwo wanteye inda. Wa Tadeyo nguwo? Urumva inda yari igeze mu mezi 7 gutyo. Turabana. Noneho maze kubyara umwana agejeje, ndumva umwaka wari wuzuye. Ubuzima nyine butangira kwanga, urumva naritse akazi, udufaranga bari bampaye mu kazi twashizeho kera, n'uwo nta mafaranga yari afite ahagije yo kuntungana n'umwana. Arangije. None se agatongo reka mubaze, kugira ngo duhure Tadeyo mwari mukiri kumwe, Tadeyo byemeze bite? Ubuzima bwari kwanga bigenda bite? Komeza umbwire, nta kibazo. Urumva Tadeyo yarambwiye ngo nisige umwana, ngo nsubire mu kazi. Nsubire hahandi nakoraga. Ubwo musigira uwo mwana, ndangije kubera ubwo ubuzima bwari bwanze nyine. Musigira umwana, numva nyine ari byo, ko ari byo. Arambwira ngo azamwitaho umwana, ngo ninjye gukora nyine akazi. Ese wowe waremeye uragenda, usiga umwana wawe w'umwaka, uramuta, uragenda, umusigira umugabo? Urumva aho niho nabereye ikigoryi. None Tadeyo ari hehe n'umwana ubu ngubu? Bari oya chérie we. Narababuze. Uba warabimbwira. Tadeyo n'umwana ntabwo uzi ahantu bari? Narababuze rwose. Urumva umwana ataramuhemukiye ndetse n'umugabo, ko ubizi abagabo, umusigira umwana w'umwaka, ko ko nta muntu chérie? Nga yihangane, ihangane. Nasubiye kubareba aho nari nabasize, nsanga baragiye. Aho neza madamu. Muraho. Birakomera. Ni amahoro? Ni amahoro. Aha nahise ko mbona wateye agatebe hano. Sha, nari nduhukiye hano hejuru y'iwawe. Numva ndananiwe, ndavuga ngo reka mbe nicara umuntu twaganira. Uti wari urimo uvugana n'umuntu hano kuri telefone? Ngize ngo wenda wavuye mu rugo uratubura, wenda wari wadusuye. Oya, ni uko numvaga nshaka kwicara hano hantu hadasakuza cyane. Amakuru ya muzehe? Wicayeho ukanganiriza. Nanjye siko nari ntashye, ariko ntacyo Oya, ntacyo, twavugana bawicayeho n'ubu gato. Ko nageze mu rugo kari hano hafi. Muzehe se ameze? Muzehe araho, ariko ntago biri neza. Bimeze bite? Sha, ntago byoroshye. Bite bitoroshye se kandi? Saza ko nzi ko nta kibazo cye, nawe kandi nkaba nzi ko nta kibazo, nkamumeranye neza. Buriya tuganira ambwira ibintu byinshi, nta kintu yari yambwira ko wenda ameranye nabi, ngo niwe mbyumvanye. Ngo mu rugo ngo bimeze bite? Sha, ngize amahirwe rwose ndakubona. Ubundi amakuru yawe, ibintu byanyu na Rwakwisi bimeze biti? Ndumva ntazi icyo ushaka kumbaza, ariko ni ibisanzwe. Ko n'ishyamba atari ryera. Bimeze bite cyangwa ko ari wowe numva ushaka kumpisha ntazi ko bimeze? Ubundi njyewe ndi kumwe nawe tuba tuganira ibyo mishinga, agisha inama yo muri ya masambu ye aba yagura inka ze n'iki. Nta bintu bidasanzwe burya tuganira, ubundi tukinywera agacupa. Amasambu? Ese nta mirima akunda kugura? Hari ibintu bye byose byinshi, kandi nawe urabizi ko akunda gura uturima akongera akagurisha gutyo. Aho namaze gusaza, ntabwo rero ntabwo agikeneye ibintu byo no gushaka udufaranga two kunywa ku gacupa nyine, ariko atiriwe yiyuha kuya cyane. Nta bintu bidasanzwe rero njya nganira nawe burya, ni ibyo by'imishinga ye, kumugira inama, nta bindi. Nuko ushaka ukuntu umbwira mu nshancamake nkamenya ibyo bintu ibyo ari byo. Icyo nakubazaga, nashakaga kukubaza ko Rwabukwisi ari inshuti yawe. Mbwiza Oya, ni ukuri. inshuti yanjye rwose. Kandi ntumbeshye. Oya, ni inshuti yanjye. Urabizi ko nawe uri inshuti yanjye. Cyane. Kandi nzi ko ntacyo wambeshya pe. Mbwiza ukuri, uriya mwana Amara ni uwande? Hano Amara se, hano Amara ko nzi ko hega ngewe buriya ibyo bintu mba nsa n'uwanabyibagiwe. None se ushize igihe wajyaga guhaha, ko waje utameze neza, nakubwira ukambwira ati muhuye n'umwana w'umukobwa gutya gutya, bimeze bite? Urumva nahuye n'umwana nyine, urana ndamwibuka agasura ke, nagize ngo niwe. None se waketse ko yaba ari umukobwa wawe? Yego. Nzi ko utamukurikiranye ngo umenye amakuru n'iki, kandi ibintu byo kugira ibanga kwawe ubwo mba naragufashije tugakurikirana umwana tukamenya amakuru. Gusabye imbabazi ko nabiguheje. Ntajya wasanga ni uwawe, sinaka n'unu ufite, ntabwo ujya ubaza amakuru wenda nubwo wenda wabimisha, ugaca ku ruhande ukagenda ukabaza amakuru ahantu hose, ntiwigeze unamushakira ngo umenye amakuru. Namubuze pe. Wamubuze? Umusaza wawe uriya ni umuribu, nzamubwira dufatanye turebe ko twamubona. Ukuntu bimeze rero, uwo mwana ngiye kugufasha ndetse na musaza wawe aticaye, tugiye gufatanya. Yego. Kuko umwana w'umwaka yari mukuru. Chérie, uwo mwana rero nanaboneka azaza mu rugo rwacu, umwana wacu. Yego. Ndabikwemereye. Gusa azaboneka koko. Tuzamushakisha paka abonetse. Kandi rwose bizagera heza. Uriya mwana Mara ntabwo rero nzi ko ari ibisanzwe, ntabwo nta kintu mbi, uretse ko nzi ko ari umwana wanyu, nta niko mbifatanye, nta kintu kirenze rero. Burya iyo mubonye njinji wanyu rwose mufata nk'umwana wanyu, nta bintu bindi birenze rero. Hari icyo se wenda wigeze wumva wowe ki? Dade urambeshya. Nakubeshya nkubeshyera iki? Oya, urandimangatanyije. Ese yakubwiye ngo iki? Urambeshya nyine ntacyo. Oya, ntabwo se nakubeshya ngo nishyire mu nkono. Ntago wamena ibanga. Ibanga rihese ko nzi ko uriya mwana iyo musanze mu rugo iwanyu mufata nk'umwana wanyu, nta bindi bintu birenze. Nta kindi kintu. Ntacyo nzi, ntakibwirwa n'iki. Nabundi ibyo bintu rero by'uwo mwana numva atari ibintu bihambaye cyane. Niba hari n'icyo wamenye uzagira uzabikurikirana urebe, ariko ntacyo nzi kirenze ku byo nawe uzi. Rero ndabona nanjye amasaha yaramfashe kandi ntashye naniwe, reka tuzabonana ubwo tuzongere tuganire. Niba hari ikindi kibigisha inyuma ubwo wenda uzabimenya, ariko njye nta kindi kirenze nzi. Ubwo rero wareka nkajya kuruhuka, kandi nawe urabona amasaha arakuze. Hanyuma uza no kumusuhuriza rero. Oya humura ntacyo naguhisha, kandi ibyo bintu byose mba mbizi, ariko mbizi muri ubwo buryo nta kindi kintu nzi kirenze. Umuze kumunsuhuriza rero umubwire uti muherukanye, ariko azashaka akanya cyangwa ndaza no kumuhamagara. Sawa. Gahura muke rero. Yego. Ariko wigire winyakurye no gutekereza. Sawa, reka nanjye nzamuke. Ese usigaye umbona utetse, usigaye ubona narahindutse? Ya, ndabona warahindutse cyane, usigaye uri umwana mwiza. Inama nakugiriye warazumvishe rwose. Warakoze, wambereye umuvandimwe, wangiriye inama kandi nziza nyine pe, sinabona uko ngushimira, warakoze ku bwa buri kimwe. Oya, nta mpamvu yo kunshimira, nta mpamvu yo kunshimira. Buriya mu buzima niko tuba tugomba kubaho, tuba tugomba kugirana inama, gufashanya nyine ibintu nk'ibyo. None se ariko hari ikintu nshaka kumenya. Muri rya joro duhura wari uvuye hehe? Nakuze nisanga muri oruferina. Abana bawo nyine bamuhotera. Ririya joro twahuye ntorotse muri oruferina. Wari utorotse? Gusa bagukoreraga iki cyatumye uvamo ukagenda? Baramuhoteraga, bakankubita, bakambwira amagambo mabi, imitamo nyine gutoroka. Yego. Okay. Ubwo nyine nari nifuje kumenya ukuntu byagenze. Rero nanjye nakuze nsanga mbana na nyogokuru. Kuze usanga ubana na nyogokuru wawe? Usanze mbana na nyogokuru, rimwe na rimwe papa akadusura. Mama ntawe nari nzi, rero ntabwo nigeze ngira ikintu zo kumubaza ubushake bwo kumaza se mama ninde, ko numvaga isaha n'isaha azaza kudusura, kuko na nyogokuru niko yambwiraga. Nese wowe mama wawe uramuzi? Mama wanjye ntawe nzi. Nawe ntabwo umuzi. Ubwo urumva ufite papa nanjye nkagira papa. Ariko nta n'impamvu yo kubura gufashanya kuko ndumva tumeze kimwe nyine. Twese duhuje ibibazo. Yego. Sha rero hari utuntu ndimo gukora mu cyumba, sinzi se kanze njye kudutunganya, noneho ndaza kugaruka. Wowe komeza ukore utuntu twawe, nta kibazo. Nta kibazo. Karame? Yego. Nta kibazo, reka njye muri dushe ndahita nza nkurebe. Yego, nta kibazo. Sawa. Uba ndaje, reka njye gukaraba mu gihe dufitanye gahunda. Nta kibazo. Sawa. Sawa. Ese ubu koko ugiye kuba umusazi wo mu muhanda, wirirwa mu muhanda, uyu ni umunsi wa gatatu. Uvuga ko ntabwo wajya kunsibya kuko hari ahantu biriya bintu gukora. Nyine hariya niho nahuriye na wa mwana, ngira ngo niho ubwo nari ntegereje nyine kumubona ngo ngire. Niyo nawe ikubwire nakwemeye ko tujya kugufasha na musaza wawe, nanjye bashyiramo imbaraga mpaka tubonye uriya mwana. Aho ujya kujya mu muhanda hariya niba wowe waramubonye ntukajya guca mu muhanda urambye. Kandi ihangane rwose, dore ikintu mpfa nawe rwose ni ukwiye guca mu muhanda. Ubu wese umudugudu muzima ukajya kumusebya uca mu muhanda, abantu bakubona bati dore umugore w'umudugudu yicaye mu muhanda yarasaze, byagenze bite? Rwose umbabarire ntuzongere, sibyo? Ntuzongere, tugiye kugufasha dushyiremo imbaraga, umwana tuzamubona, sibyo? Kandi ariho mwahuriye ushobora kuba wigendera ukata hano kwicara hasi ngo abantu bagiye ngo umusazi, siko abantu baragushungera bakavuga ati uyu muntu afite ikibazo cyo mu mutwe kandi uri muzima. Nkansezeranya kutazongera kujya kwicara mu muhanda hariya. Iyo nahaca ngo ngubone byari kugenda bite koko? Ntabwo nzongera. Abantu baguciyeho bose bicaye hariya bajya bibaza ikibazo ufite. Mba numva rero akamubwira nsezeranya kutazongera kujya kwicara mu muhanda, kuko nanjye musezeranya yuko tugiye gukora iki ibishoboka byose njye na musaza wawe uriya wo muri RIB tugashakisha umwana wawe kandi azaboneka. Ngaho reka tujye mu rugo rwose, kandi rwose ntuzongere gukora ibintu biriya. Nimero si ya papa baziranye kandi yebe ko mbona se nimero ya papa baba bavuganye biki? Ntabwo mbyiyumvisha pe. Agiye kureba papa baziranye ese? Ngomba kumenya ibyo ari byo, nkamenya ahantu baziranye we na papa bavugana iki. Umwami wacu ni mwiza cyane. Ome, ese bimeze bite ko warakaye? Sinkufata nk'umuvandimwe wanjye. Wayigize kandi? Sinkufata nk'umuvandimwe wanjye. Si wamfashije? Yego. Nese kucyumisha. Kuki nkwisha? Kuki umpisha? Ushatse kuvuga iki ngo kuki nkwisha? Mufata nk'umuvandimwe wanjye, nawe ukambwira ko mfata nk'umuvandimwe wawe. Cyane niko bimeze. Kubera iki usomesha? Mbese naguhisha iki ko ntari kumva ikintu ushaka kuvuga? Kubera iki umpisha? Byagenze gute ko utarimo kumbwira se? Wari ugiye he? Utangiye kungendaho uri mu nzu yanjye. Mu nzu yanjye nakuzanyemo. Koko? Oya, utangiye kungendaho uri mu nzu yanjye. Ushaka no kuntegeka abantu nzajya mpura nabo, aho nzajya mba ngiye hose, yego. Ujya ndagira ngo ibintu tubiganireho, umuntu ajye no kuryama ubwo nabimenye ko umisha. Ese nkuhisha iki? Kuki udashaka kubimbwira? Nkuhisha iki se? Nkuhisha iki? Ntabwo nari nzi ko ari ukomeze. Ukomeze? Meze gute se? Hari ukundi kuntu nakwiyeretse kutari uku nguku? Ndakubonye n'ukuri. Ese ubundi kuki ukunda uri kumubera cyane? Uri umwana wanjye. Kuki se dukunda guhura? Uri umwana wanjye. Umwana wawe? Nyine ngende mama wawe. Ngende mama wawe. Wowe mama wanjye. Se ntabwo babikubwiye papa, ntabwo yabikubwiye none. Ntabwo yabikubwiye ko ari mama wawe. Njye ninjye mama wawe nari narakubuze. Uzi wowe? None uri mama wanjye. Si buri wowe utahaye. Buri gihe dukunda guhura ahantu hose, ngiye nkahura nawe. None se ubu ndabigirane ngo mbikumvishe koko mana? Ndabikize. Uri umwana wanjye nuko ntabwo umbabarira n'ugende. Umwana wawe heze. Umwana wawe waje. Mbabarira. Utahane se mutwaze. Utahane mutwaze. Kuri kurira se, kuri kurira. Ari kubyumva kuri umwana wanjye. Njyewe ndi umwana wawe he? Umwana wawe he? Ko nakunze se? Ko nakunze? Ko nakunze? Okay, ndabona utameze neza, akamutwaza ngugeze mu rugo. Ibindi urukundo ruganze. Rero ngaha rero iwe icara, uranywa iki? Icara. Reka ndabakubika. Uranywa iki se? Uzanira iki? Fanta. Aka oranje. Abana se karimo aka oranje. Ni mutimiyo iyo giterwa inkingi mu bikari by'ibanga, igicumbi cy'amarira n'ibyishimo, ninde wamenye ibihishe mutima. More more komera kukwakira. Imutima imutima oh imutima. Ngahi makotume. Yesu we, Mana we. Umeze neza ariko. Nukuri pe. Neza, ndi kubona uri umwana wanjye. Umwana wawe wumvise ko ibyo bintu ntabyo nzi. So nkubwire ngo iki koko? Koko nkubwire ngo iki nanone? Maze iminsi 3 mpiga umwana wanjye naramubuze. Nukuri mbabarira umbwire inkuru nziza ko ari wowe pe. Mbabarira umbwire inkuru nziza. Ibyo bintu ntabyo. Witwa ngo iki? Ariko inywa agafanta, ingotomero ukamaremo ngo uherinde, sibyo? Baba we. Warakuze we, warakuze n'ukuri Mana yanjye, warakuze. Warakuze. ukuri mbabarira, witwa ngo iki? Mbabarira umbwire basi. Oya, nese ubwo uko nitwa si ngombwa? Njyewe nari nkufashije mbona utameze neza, naho ibyo ngo ndi umwana wawe byo ntabyo nzi. None se ufite mama wawe? Oya, ariko ndumva ibyo atari ngombwa kubimbaza. Njye nari nkubonye Wambabariye ndagufasha. koko ubuzima bwanjye utabusubiza bubisi, ko numvishe umutima wanjye uruhutse nkubonye? Wambabariye koko, ni ukuri mfite ifoto yawe y'umuntu usa nkawe, ngenda maze iminsi 3 ngushakisha, Ubwo ngenda nyine ni nerekana wowe mu gusa. Nese muhanda. wanshakaga nakoze iki? Mama, mbabarira rwose pe. Sha, ubwo nari ndi kwihuta, mugenzi wanjye arantegereje. None se ubahe? Ese ubundi kuki we dukunda Uba hehe guhura? basi? Ibyo si ngombwa. Kuki dukunda guhura? Ubanza Nyine tumaze ibaze guhura nyine iyo kabiri, mpamvu. atari gatatu. Ibaze iyo Kubera mpamvu iki duhora dukunda. duhura? Mana we, Mana kuko Mana, si umaze gusara cyangwa ndasinziriye? Sawa, kangende, ibyo bintu byo ntabyo nzi pe. Ese ndi kureba neza cyangwa ntabwo nkibona? Ureba ikize? Cyangwa ni inzozi nkangura? Niba ari inzozi, ariko ngende ibona uri umwana wanjye. Ibyo bintu ntabyo nzi, ahubwo wangiza hanze nkagenda. Ngaha basi, maramo agafanta kagotomere basi. Bazagarutse kunsura se basi ko uhabonye? Nimbona umwanya nzaza. Uzaza, urabinsezeranye? None se waretse basi tukaba inshuti, ukajya uza hano mu rugo, ukajya uza ukisanzura, ukamera nk'aho uri mu rugo, sibyo? Njye sinzi impamvu dukunda guhura, ariko buri gihe iyo duhuye mba numva ntazi ukuntu mbaye mu mubiri wanjye, mba numva ntazi, mba numva amabere yikoze, mba numva mfite ikidodo mu mugongo. Sinzi impamvu bikunda kumbaho. Oya. Ariko hari umwana nabuze aho yarengeye kandi murasa. Oya, ubu si Kuko muheruka ari akana gafite umwaka 1, ariko iyo ndebye ituzuru, mana, ni ukuri mba mbona ariwe, ni Oya, ukuri ntabwo pe. ari njye pe. Mbambabariye kuko tukaba inshuti basi. Oya, ubu se twaba inshuti gute? Basi niyo. Ndi umwana. N'iyo umwana wanjye naba naramubuze burundu, ariko wowe ukajya ukamba hafi nk'umwana wanjye, ukamunyibutsa, nkumva ko turi kumwe. Wambabariye, ni ukuri ngiye kuba nk'umusazi. Noneho ndabyemeye, umugabo wanjye yajyaga avuga ko meze nk'umusazi neza, ndabyemeye noneho pe, ndabyemeye ko maze gusara mu bwonko bwanjye. Nagenda wamerekeza. Basi uzajya uza kundeba, uzajya uza unsure byonyine gusa. Oya, ibyo bintu ndumva nabyumva neza pe. Kuko mba numva neza uri nk'umwana wanjye, mbyiyumvamo mu maraso, mbyiyumvamo ahantu hose no mu bwonko bwanjye. Oya, kangende, bari banegereje. Naho ibyo ngo ndi umwana wawe, ndi kumva nabyumva neza pe. Basi kanguherekeze. Oh, imutima, oh. Ko niwe pe, niwe, ndabyiyumvamo ko ari we. Wawe byibura namukozeho, mwana we, nanamuhaye agafanta aranywa, yobowe ko mwana ubu yabaye umwana wanjye koko. Mwana we, ariko nakwishima we, naje mana yaba yarakuze koko mana, ariko ni cyiza kirasitura, kandi twaranasaga akiri uruhinja. Mana, mbabarira, aba ari umwana wanjye. Shu, umeze ute? Sishyire kuba wishimira. Byagenze gute? Umva. Yahageze. Inde se kandi?